ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ndabashimira rero kandi nanone mwe mubana nanjye umunsi ku wundi mwarakoze cyane muri abantu b'ingenzi hanyuma we mushyashya kwicana ya birakoreka ikaze cyane uyu munsi rero tugiye gukora iki hari ubwo umuntu aba mu buzima akabona nta muntu uri kumuvugira nta muntu uri kukurengera umuntu ukurebye mu maso wese akakwanga biterwa n'iki rero rimwe na rimwe umwanzi ajya twambika masque ku buryo uva mu rugo wakarabye neza wisize ubona nta kibazo wirebye mu ndorerwamo ukabona nta kibazo ufite ariko ugatugurwa no kugera ku muntu ukabona nta nashaka kukureba mu maso ukikanga se harimo ibintu bihanda ndanuka se bimeze gute ukikanga ko wenda ari ikindi kintu wakoze kibi bikakuyobera waba wanisigaga agapudre n'ubu kikisize waba witunganyaga mu bundi busanzwe n'ubu kibikoze ute ahari nibyo bibangamira abantu kumbi birarengana n'isura umwanzi aba yaratwambitse nshuti yanjye rero tugiye gukora iki ugiye gufata amazi nta kindi kintu si ngombwa ikindi kintu ufite ubundi buryo ukoresha wabukoresha ariko amazi inshuti yanjye ni umuti na ubifate nkaho ari amaraso ya Yesu ndakubwiza ukuri ubikore mu kwizera kandi ko hejuru ibi ni ibintu bikora kandi cyane fata amazi yaraye mu nzu burya amazi yaraye mu nzu ni umuti w'ibintu byinshi cyane ushobora gufata amazi yaraye mu nzu ukayashyira mu kantu wayashyira mu kabase gato ubundi ukarabe mu maso ukarabe ongera ukarabe icyangiro kikuriho ukarabe masque umwanzi yakwambitse icyangiro cyose umva ushiduka amaraso ya Yesu akogeje wa wundi utajyaga kwitaho kukureba ahubwo akajya gukurikirana mu maso akanaguhanga amaso agakomeza akakureba kwibaza ni iki cyabaye ndababwiza ukuri mu kwizera habamo ibintu bikomeye cyane habamo ibitangaza kwizera kurana imashuti zanjye fata amazi uyita amaraso ya Yesu ni nk'aka kanya kugukuraho imyanda bigerageze ubikore cya gisuzuguriro cyose cyangiro cyose umwanzi yakwambitse akorwe n'isoni kandi ibi ni ibintu bitanga igisubizo bidatinze upfa kuba ufite kwizera gusa karaba iyo myanda yose iby'umwanzi yakwambitse byose ubikarabe bishireho umva uti nkarabye igisuzuguriro nkarabye masque burundu ubutazasubira umva ndakubwiza ukuri nyuma y'igihe gito cyane byonyine urabona afite amahoro yo mu mutima kandi kubera kwa kwizera wagize wewe zamura kwizera ibindi byose ni nk'ako kanya kandi mu by'ukoze ubigiremo n'uruhare niba ari ikintu wizereyemo unagira uruhare kugira ngo cya kintu wizereyemo ugire icyo ugikoraho kugira ngo kwa kwizera kwawe kube gufite ireme yego ariko ufite ikintu gifatika nawe uhereyeho mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kandi subscribe nanabashimira mwe mwamaze kuyikanda like na comment sharing no kubandi Imana ibarinde.